Inshuti za channel yacu, twongeye kubasuhuza. Mbere ya byose turabibutsa gukora subscribe ndetse no kuyisangiza inshuti zanyu. Mu biganiro byatambutse twagiye tubasezerana yuko tuzabereka byinshi ku bijyanye n'inuma, harimo kuzihamagara zikaza. Iyi video nk'uko mubibona rero, ahenshi twagiye tuzihamagara zikaza kurya. Ubutaha tuzabereka uburyo zishobora kuza mu kiganza cyawe. Hanyuma twishimiye no kubereka uburyo abana b'inuma baba bameze. Akenshi bakunze kuba ari abana babiri, ariko nk'uko ntahabura ibyago, nazo hagiye zigera ibyago ugasanga zigize umwana umwe, cyangwa se zaba zifite abana babiri, umwe akaba yapfa. Ibyo ni ibisanzwe mu buzima bwa buri munsi. Kubw'iyo mpamvu rero, inuma nk'uko twababwiye, ni umutako mwiza kandi ushimishije cyane, yuko gutunga inuma ntabwo bigoye. Inuma zibasha kuza ukazigaburira, iyo utazigaburiye zibasha kugenda zikajya gutora hanze, zikava mu rugo zikajya n'ibirometero nka 5 kandi zikigarura. Cyane yuko mubibona yuko inuma akenshi icyiza, iyo uzigaburiye ntabwo zibasha guhura n'impfu nyinshi zitandukanye. Hari zishobora kujya hanze bitewe n'uko zidatinya abantu. Ko mubibona, urabona ko hari aho muza kubona ziri kurira mu kiganza. Hari igihe rero ishobora kugenda ugasanga umuntu arehemukiye. Ni byiza rero ko umuntu azigaburira kugira ngo zitajya kure cyane, ariko niyo utazigaburiye zibasha kugenda zigatora, zarangiza zikagaruka. Hanyuma rero murabona ko izi numa zisa neza. Nk'uko twabivuze mu kiganiro cyatambutse, inuma zikunda kunywa amazi, ndetse uko ziyanywa nako ziba zidumbaguzamo. Bivuze ko rero ubu bwiza mubonana izi numa ni uko ziba zifite amazi hafi, ku buryo zoga nta kibazo na kimwe zifite. Ubwo rero hagize umuntu ufite ikibazo yadusigira comment, hanyuma tukagira icyo tumusubiza. N'uwashaka kumenya uko yazibona, uwo nawe yadusigira comment kugira ngo tumwereke uburyo yazibonamo. Gusa inuma, icyo dukomeza kubabwira ni uko ari inyoni nziza zanga umwiryane, cyangwa se zanga ahantu hari umutekano mukeya. Nk'uko abantu bose rero twese dukunda amahoro, n'inuma nazo zikunda amahoro, cyane yuko iyo hatabonetse amahoro zishobora kuguta zikigendera, zikajya gushaka aho zibona amahoro ahandi. Nkabasoje rero mbasaba yuko twaba abanyamahoro, twajya dutangana amahoro, tugatanga ituze aho twaba turi hose, kubera ko mu bigaragara nta muntu umwe ukunda umuvurungano cyangwa se ukunda kuba yatezwa umutekano mukeya. Murakoze, turakunda, naho ubutaha, bye.